ubwo siko mbona aho wagiye ari hafi. Ubuse urapfa neza. Uriya mukobwa ibyo amukorera biza. Urazi neza ko afite umugabo n'umwana. Ibyo wamushoyeho ni byinshi. Icyo ufite ni kimwe. Simbuka wipfire. Mwana w'Imana, sigaho ntiwiyahura. Ntutanga ubuzima bwawe ku bintu by'amafuti. Ese ubundi ni kuki wakiyahurira umuntu uzi neza ko afite umugabo n'abana? Look at me now, God. Siniki nakoze. What have I done to deserve all of this? What is it? Birashoboka se ko kano kanya bangeraho mu rugo. Mfite ikibazo gikomeye cyane. I want to talk to you. Mu rugo kwa Mera twana mu rugo wanjye. Ajya reka nemwohereza lokasiyo kuri WhatsApp ni inshuti yawe. Ntabwo ariko nyine nibura abantu kabisa. Umuzamu gufungurira ku mahanga cyangwa usone aho hafi twita umubwira kubwira aho yicaye uragira aho yicaye. Bimeze bite se mani kuri kwiyahuza inzoga n'itabi? Yanga n'itabi kubangamira. Ariko nanjye ntabwo nsanzwe n'itabi. Nanjye ntabwo n'itabi kabisa. None inzoga zingana gutya. Turazi ko zanze no kumfata. Zanze kumva ibicupa byose byuzuye aha ngaha byanze kumfata. Aho bivanze n'itabi. Umuntu abimbwiye aha ngaha tubuze kuza kuvanga amana mfite ikibazo. Urabizi ko mu bantu bose tuziranye ndakeka biri mu tumarana igihe gitoya. Twese mubizi se. Igihe gito cyane pe. Gito cyane. Urabizi ko nigeze kukubwira ko mfite ndimo ndateganya gukora ubu. Urabyuka? Ndabyibuka. You can't imagine ko ubu ngubu
ubukwe bwapfuye kuri finali bwishwe n'iki se mani? ufite umugore n'umwana twambiye ni ibisanzwe ni umugore. Mbese byagenze bite mani? nyine urumva mu gitondo nabyutse nk'ibisanzwe mvugisha mama n'ubundi uko nsanzwe mbigenza. nyine ndafite surprise, nagombaga gukora surprise umushere wanjye, ariko ibyambayeho today man ni inkuru ndende. ntabwo wakwemera ko ngumve nari mvuye kwiyahura ariko umutima wawe Ngwiki kwiyahura sinzi uri mwumva icyo kintu. se abakobwa b'iyi minsi koko nanze kumwitama yabamuga inshuro n'ibihumbi bitatu. mbese ubwo yagira ngo azaba tumwe muri abagabo babiri. byancanze umutwe uyikaraga ndangije nshaka kwiyahura ariko imitima yambanye myinshi birangira cyane urukundo rwayo rwari bizinesi niba ari ibyo se. umaze ko naje kwishimira kugira ngo mama atanamenya ko ndi kunywa itabi, ahubwo imana naragize nuko adahari. ariko ibintu by'amatabi mani n'ubundi washatse kwiyahura biranga, iby'amatabi bireke rekera pe taza no kukwica. rero birehereye karamamagara nanze kumufata kuko ndamutse mvuye nawe namupita wenda bagashaka bakamfunga. reka mugire inama rero, niba yakomeje kugwatiriza guhamagara mwitabe umubwira aze hano, ndi hano ndabizi nta makosa uri bukore, ndi hano mwitabe umubwira aze hano umukatira ibintu byanyu birangire. urumva nta gahunda ni ikiryabarezi nyine birangire mani utangire ubuzima bushya. rero arimo aratuma wiyahuza inzoga n'itabi mani. Hello? Bwira zama gufungura ndaje kwereka muri salo. Sawa. Dore rero ukuntu bimeze sibyo? tugiye kuzamuka sibyo? noneho wowe nyine ugume hafi aho ngaho mwana, ungume hafi ntabwo yakure mani ndabizi kubera ko nshobora gushiduka umujinya wandera. ndabizi ntabwo yakure reka mburya n'amenyo mwana w'umugozi yawe tugende. Byagenze bite mudashaka kumusuhuza? Byagenze bite? Ibiki? Kumwakira abashyitsi. Nta nubwo wakagombye kuba uri hano. Ese dufite n'ibibazo. Ubikora iki numara kubimenya? Byibuze mbihindure cyangwa ikosore. ku buryo wafata se n'umwana wabyaye ukamusubiza mu nda, Ariko ugafata n'umugabo washatse ugasubiza ibi inyuma, wenda urumva aricyo ugiye guhindura muri ibyo ngibyo. ndakwinginze
ndakwinginze basi n'umuntu utaha ndakwinginze n'umuntu utaha nyine Ndabona gukoresha iki? basi umufana ukumva neza Ngaho vumvumvira. ndumva mbwiye uriya mwana ni uwanjye pe ntabwo namuhakanye kuko ninjye wamureze namubyaye akiri uruhinja ibintu byo kubwira ntabwo bidakubeshya kandi wumva pe Komeza. uriya mugabo niba bamukubwiye niba mubonye hehe nawe ni uwanjye ntabwo namuhakanye kuko twarakundanaga icyo gihe Icyo gihe ryari? icyo gihe ntiwari ku mwana so nyuma nza kurwara ndaremba pe bigiye kure ancoraha ibintu byose kugeza n'aho yaragiye no gutanga n'imyenda yambaga kugira ngo nyire Ibyo se bikuraho ko ufite umugabo n'umwana? Urumva ibyo ngibyo byose byansura ubwonko? ndibyo simbihakanye ariko uburyo mbanyemo n'uriya mugabo umeze nk'aho muri midende ko kuva yamara kumvuza urukundo twari dufitanye rwose rwarangiranye n'icyo gihe ubu umeze nk'aho nyine muri midende ntabwo tubona ko dukundana kandi byumve nawe Mwishyura ideni? ibaze nyine umuntu udatinya no kunywa pasi z'abasaza ngo nkunde nza n'amafaranga Mwese wenda mbayeho muri ubwo buryo bwo kumera nawe ndi kumwishyura hanyuma noneho ngewe nkabindi iki kuri wowe? byibuze kuva twahura nubwo byibuze nongeye kumva meze nk'umuntu nyine wishimye ngiye gutangira ubundi buzima nyine bwiza none n'ibyo byose nyine bijemo bibaye ibibazo ariko nyine kamubwiza ukuri njye mubwije ukuri kwanjye kwari kundi ku mutima byibuze ikintu nagusabira Imana izaguha umugore ugukwiriye nyine udafite life imeze nk'iyanjye gusa nyine warakoze kunzira mu buzima nubwo nyine bitagenze neza ariko nakundi kandi bitahire n'undi nta kindi narenza ko n'ubundi ndi kubwira ndi kumwe utari kubyumva gusa nyine uzagira ibyishimo ushaka kunsezera Umbwire ko kuri. mubwije ukuri kwanjye kose Umbwire ko kuri. ntabwo unyizeye Nabaza nakorewe nakunze kandi nagukunze neza kure. Sinzi ko kare nashatse kwiyahura. kubera iki Wowe wakora iki se? kwiyahura kubera umuntu Reka ndagukunda. ntuzakore ikosa ryo kwiyahura byaba bitakaba n'indi upfa n'indi ufite amakosa nirwogeresha wowe ntibazaga impamvu ijwi numva hari ahantu ndizi wowe Kazanye. Wowe n'umugabo wawe?
ese uriya muntu narashe yari abikwiye? Namurashe ndi kurengera umugore wanjye ngo ndebe ko nazarera umwana njyenyine, none ndebera nayo namuburiye irengero. Ese ubundi umugore wanjye sinamurenganyaga, namuzizaga indwara, ni njye waziremye? Siko wagira ngo hari umuntu wanshyizemo akagozi ngo muvuze? None dore mbuze byose, ubushuti n'urukundo. Ana we, just can't accept it. This can't be the end yet. You promised to never leave, and now you're gone. Can't believe Nabaza nakorewe nakunze I can feel Hano the nagukunze neza world kure. slipping away as you Kuko slowly nashatse kwiyahura. from my everyday. You promised forever a love without end, but now I'm left broken, struggling to mend. I thought we were so tight, destined for a lifetime, love with no end, love with no end. Staying in my imagination, memorizing the past time, the secrets, the love, the care. Now they're echoes in the air. I still see your face in every place, feel your warmth, your gentle grace.